Hariyo abamarayika, noneho nasanze hariyo amakorari. Aho tukimara kwinjira nahasanze abana batoya, mpasanga abakecuru. Ndangije ndamubaza nti: "Se wa muntu wishe wa mwana, ku munsi w'urubanza uwo natihana, uwo mwana niwe uzamushinja?" Yego we. Ngo n'abagiye bakuramo amada, ngo bakumva ko bahambye abana muri wese. Uko iminota ishira nkagenda mbyimba. Noneho bihumiye ku mirari, bahita bazana ikintu cyo kunywa n'icyo kurya. Urabizi, iyo inyama yo mu nda yangiritse, impyiko cyangwa umwijima, hari ibintu umuganga atakwemerera kurya. Muganga we bambwiraga ko ari umwana umwe ariko ufite imitwe ibiri. Bafata umwanzuro wo kumbaga. Uwambaze atigeze agaragaza iyo case. Ubwo ni icyo kibazo cyaje kubaho. Noneho bampaye ibyo kurya nkagenda mbyimba.